Ikinamico. Injira. Yo, ni we Pacifique? Ni igihe. Urabo. Ubaruta uraho neza? Amakuru. Ni meza. Kuri iminsi myinshi ra? Ni meza rwose. Nari nguherutse nimwicare. Urakoze. Makuru cyiza sheri. Ni meza. Abandi se bari hehe? Yewe ntabahari. Ariko iyo bagiye ntibari butinde da. Makuru ki se y'i Kigali? Amakuru y'i Kigali ni meza. Bite se by'urugendo rwawe? Ahubwo uzi ko aricyo cyari kinzanye nje kukubwira ko mbonye ibarwa none aha ngaha imbwira ko ngomba kugenda vuba. Ntibishoboka. Uzagenda vuba? Vuba rwose, vuba aha ngaha. Wari wambwiye ko ugifite iminsi ra? Niko byagomba kumera none ngo wasanze ngomba kugenda mbere. Ngo amasomo atangira kare none nzagenda ejo bundi. Ejo bundi, ejo bundi? Ejo bundi ku cyumweru. Yo, ni vuba koko. Yereka mbaza ngira icyo nkuza Imana urubone kumbwira iby'urugendo rwawe. Nguhe iki se? Urambaza. Ubona icyo wampa cyose nacyanga koko? Ese uretse ko ntawe uguha ubaye n'uburozi wa burya. Ntabwo burya nashaka kwipfira ariwo nyiciye. Kabye ntibikabeho. Hari ikigage n'urwagwa. Nguhe iki se muri ibyo? Nyera akagwa niko nkumbuye. Reka nkuzanire. Naho ikigage cy'iwacu baherutse kunyoherereza. Urakinywa wenyine nta mirongo dusangire. Aha, mpora ngutumira ntuze. Ntabwo n'urwitwazo. Shyikira. Urakoze. Uraryoshye. Uraryoshye cyane. Reka noneho nicare mubwire iby'urugendo rwawe. Harya ngo uzajya mu Bubiligi? Buruseli nyirizina. Harya ngo uzajya kwiga iby'ubutegetsi na politiki? Nuko aribyo nigiye, akaba ibyo nkoramo kugira ngo ngire. Ariko urabizi, ntabwo njye kunda iby'ubutegetsi na politiki. Byangira iki ariko? Mbona ari umurimo utoroshye kandi wo kwitonderwa. Umurimo utoroshye kandi utakwitonderwa se wawukura hehe? N'ibyo. Mbona uw'ubutegetsi na politiki akenshi uhinduka bene we. Erega burya wawukoze nabi kimwe n'indi yose. Nta murimo udahinduka nyirawo buri gihe cyose atawitonde ngo awukore neza. Ariko uwo wanyu ugira akarusho. Utese. Aho zishyira inzangano no kubeshyirana bibamo. Ndacyakubwira ko nabyo bitaba. Abantu bari nibyo ntibibura. Nyina niba ufite impungenge urakoze. Ariko zishire Imana izamfasha ngo ukore neza. Ndabikwifuriza. Ariko rero. Ariko si iki? Aha. Niko Pacifique. Kwari wifitiye umwanya mwiza hariya muri minisiteri rwose nk'ubwo kurutuye n'iki ngo ugiye kwiga. Uramenye se nawe utazabinjiriza itazi kwiga icyo bimaze. Urumva nungutse ubwenge ntacyo nta mumaro waba urimo. Mo ariko si iyo myaka yose harya ngo ni ine? Oya, ni itatu. Gusa uzaza bakugira iki? Ese kuzaba minisitiri? Zamaso zikwiye. Byibuze ukazamuka minisitiri sugira. Yashungaye. Ariko si ubwo urambaza ibyo myaka itatu iri imbere ukagira ngo bimenye nyine. Niba nazaba ntakiriho cyangwa se niyo nabaho ahubwo naza ngasanga ibintu byarahindutse ku mugani wawe by'ubutegetsi na politiki uko ntawe umenya iyo byerekeza. Bene ibyo ni iby'abaramye. Nanjye nabazaga nkana. Reka nkwibariza rigi niko. Sugira. Sugira nawe di. Ko nayo ubu wundi dukora nama. Uranyumva ariko? Ndakumva. Ko yambwiye ko ngo bihemare inshuti yawe cyane. Byaba ari ugukunteranyaho cyangwa se niyo birenze uko mbizi. Ubwo se yakubwiye ko ari inshuti yanjye ku ruhe rwego? Niba ari urw'imigozi, niba ari urw'ibiti cyangwa ibyuma sinamenya. Winsetse. Mbwira neza ko yabikubwiye. Yambwiye abikabiriza cyane. Ese ku buryo wagira ngo byararangiye wawe umugore we. Reka se gufuka Pacifique. Ngo vese byaba ari bibi. Cyiza se kirimo n'ikihe? Wese ntagupfuye naba ngukunda. Burya udafuhe nuko uko bamugira kose nta nkeke byagutera. Ariko rero uretse ko ntazi icyo mfana nayo ubu cyangwa se icyo nawe mwaba mupfa. Naho ubundi ubucuti bwanjye na Bihemu ntibushingiye ku bintu uyobewe. Wese ko yaje kundambagiza agasanga wamutaze nkamuhakanira. Ndabizi. Aho sinakubwiye se ko yakomeje kunkurikirana ngo akuntware nkamwangira. Ibyo warabimbwiye. Hari n'ubwo agera hasi cyangwa ngo agire icyo ambwira cyangwa mbaza nkaguhisha. Ntacyo. Nuko rero none se impungenge ufitiye Bihemu kuri jye ni izihe? Ubona se nta mukugurana? Hasi ubwo ngubwo ngiyo gihera ntazagusigarana akagerwa kwivuga ucanga mu mpara. Yuuu, Sugi, ubona urukundo nagukunze rwatuma nkugurana abandi ngo nuko tutari kumwe? Nubwo bigaragara ko ugiye kure, ariko kure y'amaso ntabwo ari kure y'umutima da. Humura, usigaye mu mutima wanjye. Sinzi ko hari uwaza kugukuramo mu bari ku isi rwose. Agatima mu nda se? Ubwo se koko Bihemu yaraguteye ubwoba bituma umutima wawe uhagarara? No guhagarara wahagarara, abasore b'ingoma ntibabatererwa iyo bagize umukobwa bitumye, cyane cyane iyo bashaka kumuhindura umutima. Humura rero, banjye ntawe uzawugukuramo ngo nkuveho, kabone n'iyo abasore baza ari 100 bitumye kuwuhindura, keretse ahari umunsi uzaba utakiriho, aho uwangondagonda yanjyana da. Ariko nabwo agahinda kawe ntikatuma mukunda nkawe. Sinzere ko sinzagaruka ukiri uwanjye. Hega hawe ni ishyano. Ese niba ushidikanya wanjyanye i Burayi? Yaba nari mfite ubwo bushobozi kugira ngo Ari ukugira ngo nagusiga. batazakuntwaragaye. None se? Aha uzakunjakunja untware mu ivarisi. Siko yaraba amayeri akomeye cyane. Ano mayeri ya hano, nkabona agenda afite amahoro uzasanga da. Ndabyizeye, nzasanga kandi wariteguye, tuzashoka dushyingiranwa. Nta ngorane, ahubwo uranyibukije. Nkwibutse iki? Natekereje ko ubwo ugiye i Burayi wazagurayo ibintu by'ubukwe bwacu. Ndibwira ko iyo bigura neza kandi akaba ari byiza. Icyo ni igitekerezo cyiza, ahubwo mbonye uko nabigura da. Ese nkwibariza ibindi, kugira abo bantu bawe Bihemu na nayo bose igihe ubona tuzashobokana? Kuri ibi Bihemu wampumurije, si byo se? Nibyo. Ahubwo ukwiye kwitondera ni nay'ubu, kuko asigaye atandeba neza nka mbere kubera iya buruse ngiye kwigiraho twararwaniye ye nimurushaho agatuza aba arigiye wibona. Aho siyo mpamvu ashaka kuguteranya na Bihemu akubeshya ngo yarakuntwaye? Nanjye niko nibwira. Ukwiriye kumwitondera ari wowe rero, nanjye nta mpungenge da. Abantu b'iki gihe basigaye banga umuntu mu cyanjye bakamugirira n'abatabizi, ukazajya kubona akabona baramwirengeje. Akahumura ntacyo azantwara, impungenge nagiraga neza we gusa. Ariko se ubona bikomeje? Si cyane, ariko karimo gusa, ujye ubitondera ubane nabo, kandi rero hagize igihinduka wanyandikira. Nibyo, nahita nkwandikira. Niko se, reka ngende, ariko si ubwo ntuzaza kumperekeza? Urumva nayuzwa n'iki? Iwacu niba mpano nzaza, kandi ndibwira ko batazarunyuma. Wari wasabye se noneho ngaha tukajyana, ukazagaruka ku cyumweru? Yego mama, reka da, ntabwo babinyemerera, sinatinyuka no kubibabwira. Aha wagiye ukabibabwira, cyangwa ubwo ni wowe ubyanze? Reka, ahubwo nzabasaba rwo ku cyumweru, si byo se? Naho rero ubwo niko wabaye n'ubundi. Ufite umutima mwiza cyane, ni wowe byose byanjye be na romas mu manigano ngo nifunge ibyana bya fose ukuri rwose. Everyday kurikora ukuba wigize aka ange, nazahudu zawe ngasanga wigunze, kandi uwo wampamagaye nginze dutwike tubikore kwaje tuzine fire. Ahazaza hanjye, ngwino twigendera aho batazi kwaje muri Naija. Ese si ushona ufite na lipusi nk'iza Angelina, fire fire, mfite na rici nk'iza kabutura na lambo, fire fire. Ibyo ufite byose ni ibyanjye. Byanjye. Uko uteye untera ubusambo sambo in many ways, utuma njye numva ndi high high. Eramana tuze dupange kwaje ibyo dimanika byo dukwame kwame.